Ndi Papa Sava. Genda ari guriya musore, databuja. Uwuhe se? Uriya uri inyuma, uriya mugufi uri inyuma. Harimo abasore benshi. Uwo nguwo ukoze. Baguza se ntabwo? Oya, ntabwo ari uriya, uwo nguwo uri hagati. Ntajejuru rero turi. Uriya. Uwo hagati ntajejuru. Eh, uriya ni uriya. Kuri kwihisha wa muganisha. Oya data, kandi databuja, nk'uko mubizi, inka zacu tuzishora hariya hakurya epfo mu kabande hafi y'iwabo. Ngira utya nzishora ari ku zuba saa 6, ndi kuvuga ngenda nzishore ndebe ko twabona n'amata nimugoroba, umuhungu agira utya azisubiza inyuma. Ubwo rero ndibaza umuntu udashaka ko umuryango wacu ukamirwa amata, umuntu ushaka ko abana bacu ba hano bagwingira, batabona inshyushyu. Terwa n'ubworo. He, Abo ntabwo ntitwabashingira mba ndavuga. ndikumva nta mpamvu yo kuba umukobwa wacu rwose. Murakoze. Akaba arabizaranire. Abo ntabwo twabashingira. Reka reka. Hanyuma se pasite, icyo kirego ngira ngo uracyumva nyine, urigobotora ute? Uramufasha? Reka mugoboke. Reka. Urashaka kumugoboka? Ni ukuvuga ngo urabizi, niwe wamwoshyaga ngo ajye adutangirira inka n'izigashotse. Icyo kibazo ndakizi. Ariko nawe arahari, ni mukuru. Uraki Nawe yakwivugira. Niyisobanura ahubwo, ibyo biraruta. Yego. Naho kuvuga ngo nuko sha. Murakoze. Utangira inka. Oya, ntabwo ari ukuzitangira, ahubwo icyo ibyo bintu avuze byabayeho koko. Icyo gihe byari mu mpeshyi, mu masaha ya saa 6 ashyira saa 7. Natwe icyo gihe nibwo twashoraga, ariko hari haraje inzoka y'incibwa ishoka izo saha, kandi nabonaga inka afite ari iz'inyambo rwose, nziza nziza cyane, nkavuga ati sinatuma zishoka zidahura n'iyo nzoka. Hanyuma mu masaha ashira saa 7, saa 8, iyo nzoka nibwo yakukaga ikagenda. Yakukaga. Yakukaga ikagenda. Urumva nyuma twarashyamireye, turashyamirana. Mukirana. Ariko tutarwana, ariko nta wundi mutima mubi wari uhari. Nyuma saa 8 naramuretse aragenda, kubera abashinzwe kubungabunga inyamaswa barayifashe bayijyana muri parike. Ngira ngo namwe murabizi ko ariko gahenge dufite muri ino minsi. Bose nta Nta bundi bugome, nta bundi bugome burimo. Pasiteri we. Karamuhanga. Arabihuje birahura da, azajya kugera mu myaka yacu azi kuganira. Nawe se. Umuhanga ni umuhanga rwose, buriya niwe tuzi kuvuruganya. Ni ukuvuga ngo wowe nta kigenda. Ni umuhanga. Pasite nana zitukwamo nkuru, reka iby'abo bana. Urumva rero ko nta kibi iwanyu, nta kibi iwacu. Oya, nta rwango. Ariko se watangira inka uziziza Oya, icy'ubundi? nta rundi rwango pe. Nta rwango runahabaye, inka ntizikwiye kuharenganira. Hanyuma reka dukomeze, urabona n'amazi yatembye yageze kure. Ndakumva. Nagira ngo mbaze niba nta wundi waba afite icyo arega cyangwa se inyunganizi, nazo ziremewe rega. Cyane. Erega si no kurega gusa, hari n'uwashima akavuga ati naka yangiriye umumaro muri uyu muryango, ahubwo ni abantu bacu. Uri mu muryango mugari se? Ariko nagira ngo dukubita tubangura, niba nta wundi urega, ngira intumwa ntuma imbarize ba nyirasenge. Burya nibo barera abana, nibo babakenura, nibo babitaho, nibo bababwira bati muzubaka gutya, bati nyamuna nyamuna inyuma y'inyegamo. Muramenye ntimukaba abapfapfa. Ko nkaba nababaza nkumva ko batanga umugeni, ko bashima umuryango. Haramutse nta wundi ufite ikibazo, ndumva natuma ndera. Nanjye ndaka ijambo. Nakaga ijambo. Yari ari hese? Wewe wari uri hese? Hari utwo natunganyaga hariya gusa, nakaga ijambo. Ubwo rero wakubita ubangura kuko amasaha yagiye. Rasa ku ntego. Rasa ku ntego, hanyuma Murakoze cyane mubyeyi. Njye rero naregaga uno musaza. Uwuhe? Garukiye ametagaje. Uyu se? Uyu waje arongoye. Oya oya oya, kirazira. Yewe yewe yewe. Kirazira wa mukobwa. Niko Papa Sava. Umva rero. Umva. Imihango Umva mwana wa. Banza ari Umusaza inshoberamahanga. mukuru ntaregwa. Uwo umugaragiye ntaregwa. Abo babyeyi ubona barimo uteze urugori ntago baregwa. Oya kirazira kirazira. Ndakurega rero kandi Umuhango rwose w'iwanyu. ibyanjye birakomeye. Ariko umuhango w'iwanyu ubanza ari inshoberamahanga. Ariko tumutega amatwi rero. Sinaba ndenganye kandi ndi intumwa. Kuba intumwa se bivuze yuko wenda na mwana ataba yaragiranye nawe ikibazo. Nyamara ntimubigire imisango nk'ibisanzwe, njyewe ibyanjye birakomeye rwose. Hano utegetse kuva kuvuga mu ruhame. Ariko wowe ufite ikihe kibazo muri uriya Tuza barakufasha. Umva pasiteri rero. Ndakumva. Inshuti kandi intumwa koko nk'uko ubivuga. Iyo uri intumwa uba uri intoranywa n'ubundi. Ariko ikiriza umwana mu muryango ntidupfe ngo ni bimwe by'umwana wo mu muryango uvuna umuyaba akamwongeza undi. Ibi ngibi nibavuga ko bitari imisango, akavuga ko atari ukuganira icyo gikomeye. Ndumva ariko rwose ibyanjye si imisango si imigenzo, njye ndarega. Ariko se ko ntako ntagize rwose ngo umuziranenge abone se amenye se, ukabona bigeze iki gihe ubu murashaka gushyingira umugeni ku mpyisi. Ngaho rero. Hehe se? Mu ndenganura. Wowe kuki bavuze impyisi? Uratinya ko impyisi mahuma impyisi itagaragara? Ariko rero ibi ni ibindi byarimo kuvuga nibyo ntabwo mwamucyaha kuko ntibisanzwe. Ariko pasiteri ubwo hajemo iby'umwana n'impyisi mu miryango yateranye ntabwo nabica hejuru umwana ari kure. Niko ikibazo ufite ngo ni ikihe? Natubwira ikibazo afite. Uyu mugabo niwe wanteye. Uyu mugabo mubona niwe twarabyaranye rwose. Uwo musaza uko se? Umusaza? Umusaza Nyamenaga se uyu mubona niwe wanteye inda, niwe twabyaranye uriya mwana. Ibi ni ibiki mwokagira aho? Niwe twabyaranye, nanabihakana mumbwire nzane ibimenyetso. Ni ukuri ntabwo namubeshyera. Noneho niba bihakana nabibabwiye, wabibabwiye niba ubihakana. Niba ubihakana mfite ibimenyetso bibabwire, vuga se. None se pasite ko numva bindenze se urunda rukemurane koko? None se we ko ahari akaba nyine nkuko mubivuga ari umusaza, uwo musaza ibimenyetso ufite ni ibihe wowe? Yewe nanabigenda ndabifite pe. Ibi bipapuro nibyo yanyandikiraga, akanyandikira umunsi ku wundi ambwira ko hari icyo agiye gufasha umwana. Yarandikaga akambwira ngo hari icyo agiye kunkorera gishyashya, ngo hari ibyo agiye kuvugurura. Ikimbabaza kikancengura umutima ni ukuntu yifashe akandika akambwira ngo agiye kumfashiriza umwana. Babyeyi, kugeza iki gihe nta ndumane y'umwana nzi, nta kayi, nta karamu, nta gikoma, nta kintu yigeze amfasha. Ishuri ry'umwana dore rinze agera mu nshuke atangira ishuri, naramubwiye ngo anyishyure ishuri ry'umwana. Umubyeyi yaranze arambwira ngo nawe nta mashuri yize. Kugeza ubu ngubu ninjye wifashe iby'umwana, none ngo aze asabe undi mugeni, none ngo mwemere mumuhe umugeni. Ntashaka ko umwana amumenya, yirirwa mukwepa, ntabwo ntagize. None se muragira ngo ngire ni mu ndenganure mwokabyara? Enda yicarire hano, icara hariya wisubira mu gikari, icara hariya mwereka aho yicara. Ariko iyi si irashaje ko si ishyano riguye mu rindi se. Niko se pasite. Ibi bintu urabivugaho iki? Niko none se rwose kuvuga ngo ntacyo tubivugaho, none se ko byabaye ngombwa ko aregwa ntiyisobanure? Niko muze, biriya uriya mwana avuze ni ukuri? Ariko ibyo byakwemezwa n'abaganga. Ariko widigadiga, Abaganga se bica ibipapuro ntabwo bibyemeza. widigadiga, widigadiga, umwana ni uwawe, Ntabwo ziriya mpapuro ariho zanditse. umwana ni uwawe. Impapuro narazanditse, ariko Ese ko unaniwe kuvuga nonaha? Ariko si we nasinya se? Ubu umuntu w'imvi z'uruyenzi aradiga gutya koko? Ariko papa sava, kugira Nakubajije, ukuri umwana wowe urabona si nta uwawe. kintu bivuga, urareka uceceke. Wamuhaye umwanya se ko atabasha no kuvuga? None se mwebwe murabona? Aya, icyaha cyamuhamye. Ariko papa sava, umva nkubwire, ntimugashyigikire ingegera, ntimugashyigikire amafuti. Niba umugabo umeze kuriya, ungana kuriya, atinyuka kwihakana ikibondo yabyaye, agenda anyanyagiza abana nk'uko inzoka igenda izinyanyagiza aho ishyize umwana ikomeza igenda, urumva ibyo ngibyo mwabishyigikira? Ntabwo bigomba gushyigikirwa. Oya, ariko gitashi, reka pasiteri abanze yisobanure tubone gufata umwanzuro. Ako se mama Sava, yisobanura dufata umwanzuro w'ibi? Ibyo bipapuro ntabwo bibihamya. Nicyo icyo gipapuro kidahamya ko ari we wabikoze. Ahubwo se uko areba byo urabona Arasobanura iki se? nta gihamya kiriho? Ikigaragara, umwana bwo kuba mwemera aramwemera, kandi niyo atamwemera, ikibigaragaza ziriya mpapuro yanditse, biragaragara ko ngira nkugire n'uriya mukobwa byanze bikunze Hari icyo bakoranye. Icyo bakoranye. Ubwo rero icyavuyemo Nicyo ari yaba ari kurega uyu icyabazwa munsi. Rero ubwo ndumva nta bindi. None se reka nkwereke rero, njyewe ukuntu mbibona, pasiteri, Uburenganzira bw'umwana pe. Njyewe ndabona wowe nta kindi urakwera umuhungu usabira ukwe n'umukobwa wacu, hanyuma kugira oya arakumwana bakumwana icyo Papa gihe. Sava. Ntabwo tumutsindira, ntiyatunaniye uwo mukobwa. Noneho urakumwana kugira ngo nyina abone uko amurera. None Si byose. Papa Sava. Ntitwamuha umukobwa wacu n'umwana ataramureze. Kera na kari wawe habaga dohora umuvandimwe wawe barira. Ndumva wareba mu babyeyi mukareba ijambo ryatwururutse imitima rwose. Ariko se niko kirimbo, niko pasite, ubu wowe uko waramutse uyu munsi nuko wiyumva n'ibyawe n'uyu mwana, urabona dohora murumuna wa babarira bari muri ubu bukwe babutashye koko? Urumva babuteye? Yego, digidi. Murakoze kuri ijambo. Njye nagira ngo nunge mu by'uyu muvandimwe rwose, mwaca inkoni izamba, wenda icyo tukazagifatira undi mwanya nk'uko mwari mubivuze, biri mu muryango kandi bikomereze mu muryango nk'uko wari ubivuze haruguru rwose, mukadohora tugahera ku cyari cyavuzwe haruguru, mukatwemerera rwose. Sinzi wenda. Reka ni ubusabe bwanyu, kandi nanjye ahangaha ndi mu muryango, ariko si ndi umutware wawo. Ni uko nkurongoye kuri uyu munsi, ejo n'undi, ejo bundi n'undi. Ibyo nakwemeza aha rero si ibiva mu mutima wanjye, ni ibiva mu muryango rusange, sibyo? Niko mwabana, aba bantu tubategekeye? Oya, ntibaturushe, ntabwo baturusha. Bijya ari kuvuga inyandiko wazibonye, ziriho amazina ye, ziriho sinya ye. Ntabwo twabaha umwana wacu n'uwo babyeyi batabashije kumurera. Nko gushyira ikosa mu rindi. Bagashaka ko twongeraho n'undi ahubwo. None se njye ko navugaga ngo na akwerere umuhungu akwe n'umwana, ntabwo? Cyangwa reka nkwereke uko tubigenza. Reka duhe uburenganzira umwana wacu, arakuze, arabona ibyo turimo, noneho nawe agira icyo abitubwiraho, urumva? Noneho tubona icyo twanzura. Dati, urabivugaho iki? Ubundi se njye namwemera? Arewe, umwemera wemeye ko muryamana se? Kiriya nacyo. Ariko sha simo, urabona iki kibazo ari icy'impinja nk'aho? Ceceka tu. Urabona iki kibazo turiho ari icy'impinja nk'aho? Uzi n'ikindi? Urashyogorana n'abakuru, uwo ni umuco uturanga wowe. Uzi iki kintu uko tu Nta mukuru inzoga iruhande ariko. Uzi iki kintu uko tucyanzura? Reka nkwereke uko tucyanzura. Nimuhaguruke mutahe, noneho muzagende muhitemo inyangamugayo ize isabire nde, isabire uwo musore, ikwerere n'uwo mwana, ikwerere uyu nguyu w'umwana. Aho twaba tubagoye, ntabwo mushaka kugorwa, noneho mwaratumye umwana wacu agorwa. N'ubundi twari twaje dusaba, ariko twajya twinginge muce inkoni zabo. Ni ukuri kw'Imana wampaye. None si iyo nkoni mutaciye, ubundi umuntu w'umusaza nk'uyu atinyuka ate kuza gusaba ahantu azi ko hafite iryo kosa rikomeye? Oya, iryo somo ryo guca inkoni zamba baryigishije. Ubu se uriya muryango ko mwawukinguye mukagera hano, hari inkoni zizamba hano mwahasanze? Nta nkoni zizamba hano tugira. Wandangiraho nihagarika nkaza nkagira icyo mbibabwira. Aho wihagarika nihagira zamuka hano, hanyuma ukate, hari abana bari mu gikari bakwereke, baguhe n'agasume kagize, baguhe agasume gatose uhanagure mu ruhara, ndabona rwabize. Ni igihe n'isoni, ariko wowe wabona amadakorwa y'umusaza ungana kuriya, ariko ndumva nta mbabazi bakwiriye. Wa mugani mutahe batahe, niki kibaye? Niki kibaye? Bamwe munyure aho ngaho mumutangire, munyure aho bamwe. Ari hehe? Tangiriraho. Tangiriraho. Ntabwo muzi guhitamo. Ntabwo yagucika.